Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo. Buri wese n'igihugu aherereyemo, shalom ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye, Maman Ebenezer, karibu dusenge. Ndagushimira mwami, ndagushimira nyirimbabazi, nyirubuntu, ndagushimira ubuntu bw'umunsi, ndagushimira ineza yawe, ndagushimira ko ukomeye, ndagushimira ko uriho kandi uzahoraho iteka ryose, ndagushimira ko udahinduka, ndagushimira ko uri mu ruhande rwacu tutazanyeganyezwa, ndagushimira ko ari wowe Mana yumva ibyo dusaba ukatwumva. Ndagushimira wowe wimura ibihe ukanyuranya iminsi ukanyuranya amasaha, ndagushimira wowe unyuranyije umucyo nijoro, ndagushimira ukaduha umucyo ubuntu bw'umunsi, ukanyuranya mwami umwijima ukaduha umucyo mwijima w'ijoro. Ndagushimiye Yesu, ushimwe uduhaye kongera kubona umunsi, uduhaye kongera ubundi buntu bwo kubaho. Shimwa utwindije muri uku kwezi mwami, nushimwe. Cyubahiro kibi cyawe, izina ryawe rishyirwe hejuru, nuhimbazwe. Amamara mwami, amamara ni wowe Mana, ni wubahwe, ni wowe Mana. Mana Siyoni bagushimisha kuguturiza, niwe bazahigurira imihigo. Turagutuje imbere yawe Mana. Yo haleluya. Mitima yacu mwami turayizanye, tugushima. Huzuyemo amashimwe yuko turi amahoro, huzuyemo amashimwe yuko tubyutse amahoro, huzuyemo amashimwe yuko tugihumeka. Mitima yacu tuyisutse imbere yawe, huzuyemo amashimwe yuko tukibasha kuvuga izina ryawe, tugifite inyota. Huzuyemo amashimwe yuko aho tunaniwe usubiza intege mu bugingo ndetse no mu mubiri. Huzuyemo amashimwe kuko iyo tukubwiye uratwumva, niwe wumva ibyo dusaba. Ndagushimiye mwami, ndagushimiye niwe wumva ibyo tukubwira. Gusenga no kuganira nawe, niwe utwumva iyo tuganira nawe mu gusenga. Iyo tuganira nawe mukiza, niwe utega amatwi ukatwumva uri mu ijuru ryawe ryera, ukatugirira neza, ukaduhindura, ukadukome, tukadufata amaboko. Mwami ndagushimiye, nushimwe Papa. Ukwezi gushya ubundi buntu, nushimwe. Umunsi mushya ubundi buntu, nushimwe. Itariki nshya ubundi buntu, nushimwe. Haleluya, himbazwa mwami, niwubahwe. Yesu ushimwe, wakire gushima kwacu, wakire guhigura imihigo kwacu, wakire icyubahiro mwami. Ni wowe Mana, ni wowe Mana. Haleluya, shimwa Yesu, wowe ubabarira ibyaha. Ndasenga imbabazi zawe nizitunyuremo, tubabarire mwami. Maraso ya Yesu naducemo, atwoze, nanyure mu mitwe yacu, atwoze, nanyure mu gihimba cyacu, atwoze, nanyure mu maguru n'amaboko, atwoze. Maraso ya Yesu nyura mu mwuka wanjye, utwoze, mu mwuka wanjye unyoze. Oza mwami, oza mu mwuka wacu. Maraso ya Yesu nyuramo mu mazina yacu, woze, nyuramo mu bugingo bwacu, woze. Uyu mwanya utwoze, dutunganye, duciye bugufi. Imbabazi zawe Mana zitubeho, imbabazi zawe Mana zitubeho, imbabazi zawe mwami, ubuntu bwawe mwami, ubuntu himbazwa. Ntacyo nagushinja mwami, yuko turi amahoro, warahabaye. Himbazwa, twakiriye imbabazi zawe aho nyine ugenda uturinda. Imbabazi zawe zitubeshejeho, imbabazi zawe ndazishimiye, imbabazi zawe ndazishyira hejuru. Imbabazi zawe ni nziza, imbabazi zawe Papa, imbabazi zawe ziratugose imbere n'inyuma, imbabazi zawe ziradutwikiriye mwami. Imbabazi zawe ndazumva Mana, mu bugingo bwanjye zikore. Ndazumva mwami, umutima wanjye, umubiri wanjye, mu mibereho yanjye zikore. Imbabazi zawe zituma tudashiraho, zituma ntashiraho. Imbabazi zawe mwami, haleluya. Uwiteka himbazwe, Uwiteka yubahwe, Uwiteka mwami Mana, ni wowe Mana. Yesu ndagushimiye, uri umukiza mwiza. Yesu nushimwe, Yesu ni wubahwe. Mwuka wera w'Imana ndagushimiye, Mwuka wera nushimwe,
niwubahwe, niwubahwe hafi na kure, niwubahwe we mufasha mwiza, niwubahwe, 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 niwubahwe. Yo haleluya, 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 haleluya. Shimwa Yesu, haleluya, shimwa Yesu, haleluya, shimwa Yesu, haleluya. Waduhaye umwuka wera ku buntu nta kiguzi. Warakoze Mana kuduha Yesu, warakoze Yesu kuduha umwuka wera w'Imana. Haleluya, amen, amen. Kadusome ijambo ry'Imana, Abami ba kabiri igice cya 4, turava ku murongo wa 38 tugeze ku murongo wa 41. Haravuga ngo Elisa akiza imboga uburozi. Bukeye Elisa asubira i Gilugari. Icyo gihe hari hateye inzara, hariho ubwo abana b'abahanuzi bari bamwicaye imbere. Abwira umugaragu we ati, shyira inkono ivuga ku ziko utekere aba bana b'abahanuzi imboga. Umwe muri bo arasohoka ajya ku gasozi gusoroma, ahasanga umutanga, awusoromaho intanga, areka umwenda we azuzuzamo, araza azikekera muri ya nkono batetsemo imboga kuko batari babizi. Bahishije barurira abagabo ngo barye. Bakirya izo mboga baraboroga bati, yewe muntu w'Imana, mu nkono harimo uburozi. Ntibarushya bayiryaho. Aravuga ati, nimunzanire ifu. Aragenda ayijugunya mu nkono, aravuga ati, nimwarurire abantu birire. Nuko basanga nta kibi kirimo. Amen. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro kubwira ijambo muri iki gitondo cyangwa se kubw'uyu munsi, bitewe n'aho uri. Umwami yubahwe. Hano hari ikibazo cy'inzara, icyo ni icya mbere. Ikindi kibazo cyari gihari ni uko bari bagiriwe ubuntu bakabona icyo bateka, muri uko no kugiteka hakabonekamo ikibazo. Nkubwira muri iki gitondo cyangwa se muri uyu mwanya, ushaka guca mu bihe bikomeye, na bya bihari ukabona bizanyemo n'ikindi kintu, ikindi kibazo. Ariko ndagira nkubwire ngo hari umuti. Hari umuti Imana itanze mu bibazo. Hari umuti w'ibibazo. Elisa yabwiye aba bantu ngo nimunzanire ifu kugira ngo bayishyiremo. Ndashimira Imana iduhaye umuti. Hari ibibazo ufite, akira umuti w'ikibazo ufite. Kuri uyu murongo wa 41 aravuga ngo nimunzanire ifu. Aragenda yijugunya mu nkono, aravuga ngo nimwarurire abantu birire, nuko basanga nta kibi kirimo. Amen. Umwami ashimwe, umwami ashyirwe hejuru. Uyu munsi reka mvuge ngo akira umuti w'ikibazo ufite. Buri kibazo cyose imbere ya data gifite igisubizo. Ikibazo cyose imbere ya data gifite uko gigomba gukemurwa. Rero ndashimira Imana iduhaye umuti w'ikibazo. Aba bana b'abantu cyangwa se mu gihe cya Elisa hano bagize ikibazo cy'uko mu nkono hagiyemo uburozi. Uko mu nkono cyangwa se n'ibyo bari babonye habonetsemo ikibazo. Ariko kandi ntabwo icyo kibazo cyabaheranye, ahubwo habonetse igisubizo. Nuko Imana yacu ikora, irasubiza, irumva, irakora, irarogora, igira neza. Yesu ahimbazwe. Yavuze ngo mwami, iki gitondo umuntu wese unkurikiye, umuntu wese uzankurikira, agirirwe umugisha nawe, agirire umugisha imbere yawe. Usubize buri kibazo cyose afite. Ndasenze mwami, imbere yawe ndabikubwiye mwami.
ndavuze ngo ubu buntu bumanukira umuntu wese kuri iyi tariki, kuri uyu munsi. Buri kibazo cyose abantu bari bahuye n'iki kibazo, ubatabare, ubatabare biyereke, ubatabare basubize, ubatabare bahumurize, ubatabare bahigiye igisubizo, ubatabare Mwami, kuko we watanze ifu izi mboga zikaba nzima, abantu bakarya bakagubwa neza, ntibicwe n'inzara. Abari kuzana umuti wa buri kibazo cyose umuntu wese afite. Urakoze Mwami, twakiriye gusubizwa nawe, twakiriye umuti wa buri kibazo, umuti. Kandi Mwami, n'abarozwe barogorwe. Ni igihe uje kurogora, ni igihe cyo kurogorwa, ni igihe cyo kugirirwa neza. Bagendanaga ibintu mu mibiri yabo batabizi, urogore. Bari bafite ibibazo, urogore Mwami, urogore mu izina rya Yesu. Mu mwuka urogore, mu mibiri urogore, ahantu hose nk'uko warogoye mu gihe gisa nk'iki Mwami, ukitamurura urogore mu nguni z'ubuzima bwacu bwose, ukuri nyir'icyubahiro. N'ikindi kandi Mwami, dutsindire buri kibazo cyose, dutsindire hafi na kure, yaba ari ibyatubayeho tubizi, yaba ari ibyatubayeho tutabizi, ibyo byose ubiturwanirire, uduhe igisubizo cy'ibibazo dufite, uduhe igisubizo, uduhe umuti ibibazo dufite Mwami. Haleluya, ko wabagiriye neza ukabaha umuti w'ikibazo cyari kibonetse. Natwe Mwami, twakiriye umuti, twakiriye igisubizo kuri buri kibazo dufite. Imitima yacu igira ihumure. Ntabwo byabaye kera, igisubizo cyaraje bahita bagubwa neza, bararya, baba amahoro. Natwe Mwami, bitugenzereza uko. Mu izina rya Yesu ndasenze buri kibazo cyose gisubizwe. Ndasenze byari biri mu buzima bwacu bisubizwe, ko waje kugira neza, waje gutanga ibisubizo. Ndasenze buri ndwara yose ikire kuko ufite umuti, ko wagiriye neza abantu ukabaha umuti w'ikibazo cyari gihari. Ifu bakayishyira mu mboga zikarogorwa mu mbaraga zawe Mwami. Ariko natwe tugirire ubuntu, tubone umuti wa buri kibazo. Turakiriye gutabarwa nawe. Ndagushimiye kubw'uyu muti uduhaye, buri wese kumuhaye umuti w'ikibazo cye. Izina ryawe nirihimbazwe Mwami. Ubuntu bwomataye n'amazina yacu, ubuntu budukorere, ubuntu butwuzure, ubuntu butubeho, ubuntu tunezerezemo. Muri ubu buntu twakira amashimwe. Asante Yesu, amen. Imana ishimwe, Yesu asingizwe. Umunsi mwiza, ukwezi kwiza. Shalom. Wakira umuti w'ikibazo cyose ufite.